turakwitabye karamenya gasani kuko duhamaganga kuri buri munsi kugira ngo tugire neza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure. Imana iradukunda, igiye kutugera neza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya 12 mu byumweru bisanzwe, tariki 26/2023. Ngamasomo tujye kuzirikanaho adufasha kwegera Imana no kwegera abavandimwe bacu. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa 12 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9. Abrahamu yari atuye mu gihugu cy'Ubukaridaya. Uhoraho aramubwira ati, wimuke uve mu gihugu cyawe, mu muryango wawe, mu nzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzakugira umuryango munini, nzaguha umugisha. Izina ryawe nzagira ikirangirire, uzaba umunyamugisha. Abaza kuvuga neza nzabaha umugisha. Uzagutuka nzamuvuma. Imiryango yose y'isi izaguherwamo umugisha. Nuko Abraham aragenda, agenza uko Uhoraho yamubwiye, na Loti barajyana. Abraham yimuka mu mujyi wa Harani. Yarageze mu kigero cy'imyaka 75. Abraham ahaguruka n'umugore we Sarayi, na Loti umuhungu wa mwene se, hamwe n'ibintu byose bari batunze, n'abagaragu bose bari bahakiye Harani. Bagenda berekeza mu gihugu cya Kanahani. Nuko bagera mu gihugu cya Kanahani. Abrahamu yambukiranye igihugu cyose, agera ahantu hitwa Sikemu, ku giti cy'umushishi wa More. Abakanahani bari bagituye muri icyo gihugu. Uhoraho abonekera Abrahamu, aramubwira ati, urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu. Aho ngaho Abrahamu ahubaka urutambiro, arwubakira Uhoraho wari wamubonekeye. Ahavuye ajya ku musozi uri iburasirazuba bwa Beteli. Nuko ashinga ihema rye hagati ya Beteli iburengerazuba na Hayi mu burasirazuba. Aho niho yubakiye urutambiro Uhoraho, maze ahambariza izina rye. Hanyuma Abrahamu agenda yimuka agana muri Genevu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 33. Hahirwa ihanga Uhoraho abereye Imana. Hahirwa ihanga Uhoraho abereye Imana. Hahirwa umuryango yitoreye ngo w'imbata ye. Uhoraho arebera mu bushorishori bw'ijuru, akabona bene muntu bose. Uhoraho aragira abamwubaha, akita kubiringira impuhwe ze kugira ngo abakize urupfu, anababesheho mu gihe cy'inzara. Twebwe rero twizigiye Uhoraho, niwe buvunyi bwacu n'ingabo idukingira. Uhora neza yawe uraduhoreho nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Hahirwa ihanga Uhoraho abereye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu yanditswe na Matayo umutwe wa 7 umurongo wa 2 kugeza ku wa 5. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, mwice urubanza namwe mutazarucirwa, kuko muzaba mwaziciye niko muzazicirwa, n'igipimo muzageresha nicyo namwe muzagererwamo. Kuki ubona akatsi kari mu jisho ry'umuvandimwe wawe ariko umugogo uri mu jisho ryawe ntuwubone? Ubwo se wabwira ute uwo muvandimwe uti, reka ngutokora akatsi kakuri mu jisho kandi utareba umugogo uri mu ryawe? Wandyarya we, banza ukuremo umugogo uri mu jisho ryawe, hanyuma uzabone neza ushobore gutokora akatsi ko mu jisho ry'umuvandimwe. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Mwice urubanza namwe mutazarucirwa. Amen. Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Nyagasani araduhamagaye kugira ngo atugire neza hanga kuri buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurire abandi buri munsi, maze ijambo ry'Imana rikubesheho, rigukize, rigukebure, rikwereke inzira nziza, koko inzira igana Imana. Ese mubyeyi, ntabwo urajya mu rukiko ngo ugere mu rubanza wenda bakubeshyera? Nuko wajya kumva urubanza bararuciye, bavuze kuri ruharwa, bikarangira banagufunze, nirinze kuvuga ko bagukatira no gukwica, nabyo byabaho. Kandi koko wowe kubwa wumva umwere, ese biba byatewe n'iki? Aha, ushobora guhita ukeka uti, uwo mucamanza ucira urubanza bishoboke ko urubanza rwanjye nyine rumwereho amazi bamuhaye ruswa. Mubyeyi, mubyeyi, birashoboka ko n'uwo mucamanza niyo ruswa atayizi. Ariko ushobora gutsindwa bitewe n'imenyetso afite imbere ye, bitewe n'amakuru afite imbere ye, amakuru koko bamuhaye, cyangwa amakuru nanone y'inyuma yabonye. Amakuru y'inyuma agafasha wa mucamanza kugira ate, guca rwa rubanza akaruca nabi, kandi uwo imbere hariyo amakuru meza. Agafata yandi mabi koko yari inyuma, akaba ariyo koko yanzura, ikaza kurangira kuko urubanza rwawe utsinzwe mu rubanza, kandi koko imbere wari umwere. Ibyo bibaho cyane. Nuko rero mubyeyi, ushobora gutsindwa mu rukiko, ushobora gutsindwa mu rubanza, atari uko utari umunyakuri, ahubwo
kubera makuru acagase yageze ku mucamanza bikaza kurangira nyine utsinzwe ushaka gutsindwa imbere y'abantu ugatsindwa imbere y'abacamanza b'isi ariko umubyeyi kano gahurikiye ugacwa karongo imbere y'Imana ho niba uri umwere bigutwaye iki niba imbere y'Imana koko ntsinze bintwaye iki bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe uyu munsi turajya mu rukiko tunyarukire mu rukiko turebe uburyo koko wowe nanjye twigize abajije twigize abacamanza Yesu Kristo yaragatubuza guca imanza uyu munsi ntimugace imanza naniyo ngingo remezo tujya kuzirikanaho kudaca imanza kudacira abandi imanza kuko nshobora kwibeshya cyangwa nawe wakwibeshya kubera ubumenyi buke dufite twebwe twese naniyo mpamvu amasomo uyu munsi ajya kuduha intwaro ebyiri tuzajya twitwaza kujya ngo dushobore gucura urubanza koko dutabera dushobore gucura urubanza koko rurangire neza koko tutarenganyije ibyo bintu bibiri nibi la foi et la raison la foi qui éclaire la raison n'ukwemera ndetse n'ubwenge ngomba kuba mfite ubumenyi ariko ubumenyi bwa hehe ubumenyi bw'indani ubumenyi bw'imbere aha mukristo muvandimwe waruzi ikintu gitonera twese abantu se twese dushobora kureba inyuma koko tugahabona ariko biragoye ko twabona imbere imbere yawe imbere yanjye mu mutima wanjye aho ngaho rero niho Yesu Kristo ahera akubwira ati nimugaca imanza kubera iki ntago nzi kiri imbere icyo kintu kiri imbere mu Kristo muvandimwe icyo kintu kiri imbere kizwi n'Imana yonyine aha naniyo mpamvu koko tugomba kwicisha bugufi imbere y'abagenzi bacu imbere y'amakuru yose twakira kugira ngo koko ejo nejo ubundi tutazabeshya cyangwa tukabeshyera abandi kudaca urubanza wanabugiye kuruca koko ntiyabikunze ukaruca ukegenjwe iminyetso bibiri ukwemera ndetse n'ubumenyi mu isomo rya mbere baratubwira kuri iyo ngingo ya mbere y'ukwemera ishobora gutuma ko gucura urubanza kandi gucura urubanza nta kindi koko nuko nyine Imana yonyine ikugira umwere akaba ari Imana ishobora kugira umwere turumva mu isomo rya mbere mu gitabo cy'intangiriro Abrahamu yimuka kubera iki kubera ukwemera Abrahamu yemeye Imana bituma koko anemera kwimuka atazi yagiye yimura ibyo byose yimura nabe bose nuko rero ajya aho Imana imujyanye nguko kwemera ni ukubona Imana wamara kubona Imana Imana igakora ikiyujya igakwereka n'abandi igakora icyo ugomba gukora ukwemera kutuganisha ku Mana ukwemera gutuma tubona Imana buryo wamaze kubona Imana buryo n'urubanza waruca kuko nyine uba hari ibindi wabonye ubabonye ubwo bukungu wamenye ikiri imbere iyo ubonye Imana ariko ukwemera kudufasha kubona Imana twamara kubona Imana nani byo koko bituganisha no kuri bagenzi bacu igihe cyose dufite ukwemera nani byo Yesu Kristo uyu munsi ari gutubwira mu ifashije uyu munsi iyo ngingo y'ubumenyi ubumenyi ntabundi ni ukumenya Imana nyine kandi kumenya Imana ni uko ufite ukwemera ntabwo ushobora kumenya Imana nta kwemera ufite kwa kwemera kumurikira ubwenge bwacu ukabasha koko kwegera ijuru ukabasha kubona ijuru igihugu cya Kanahani batubwira Abrahamu yaragiye kujyamo ni igihugu cy'isezerano koko kitwerekeza kuri Yeruzalemu nshya kigatwerekeza kuri Kanahani nshya Kanahani ni la terre promise c'est le ciel niyo twasezeranyije twese ntago wajya mu ijuru ntago wajya mu ijuru ugize ute udafite ukwemera nkuko aransa Abrahamu koko Yesu Kristo koko agatwereka koko uyu munsi mu ivanjiri ubumenyi bwa ngombwa tugomba kugira ngo koko tubashe gufindura umugambi w'Imana ikimana idushakaho nawe twebwe cyacu iyo tubonye abagenzi bacu dutangira kubacira imanza amahugu ibinyoma gusahurira mu nduru n'ibindi byinshi cyane twabeshyera abagenzi bacu kubera iki nta bumenyi mfite nta n'ukwemera mfite iyo nta kwemera ufite tetwa ceceka kuko nyine ntacyo wavuga ugize kandi nta kwemera ufite nyuma kwezi Kristo abonye ko ducagase nous avons des limites dufite intangiriro tukagira n'iherezo twebwe abantu naniyo mpamvu bigoye ko twaca urubanza naho ubundi Imana yo ni musumba byose yo iraturenze yo isumba byose yo ntabwo ireba iby'inyuma gusa ahubwo ireba n'imbere naho twebwe abantu twirebera inyuma tukareba imisusire tukareba igihagararo tukareba amafaranga tukareba ububasha umuntu afite n'ubutegetsi akaho duhera tumucira urubanza rimwe n'imwe tukaba twakwibeshya tuvuga tuti mbega umuntu mwiza we uyu muntu kuko yajya mu ijuru we uyu muntu kuko yajya mu muriro we tugacira abagenzi bacu imanza tubohereza ikuzimu abandi tukaba twabajyana mu ijuru kandi atari ko bimeze kubera iki turabura ukwemera turabura ubumenyi iyo ufite ukwemera n'ubumenyi ni gushobora guca urubanza nanjye Yesu Kristo we nyuma yo kubona ko byose tutabifite ibyo bimbi tutabifite tutabyuruje nanibwo tubuza ati nimugacira abandi imanza ejo namwe mutazazicirwa amen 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 Yesu Kristo koko ntabwo ari gushaka kudutuka atubwira ko turi indyarya igihe cyose twaciye urubanza tudafite amakuru indyarya ni iki wipokrite
ni ijambo ry'Ikinyarwanda rivuga ngo hypocrisy and su dijoma, ni nko munsi y'umurongo neza, nyine nta makuru ufite w'ibyo bintu. Mukristo muvandimwe, ese ni kangahe ugica urubanza nta makuru ufite, bikaza kurangira uri kubeshya, bikaza kurangira uteranyije abantu, bikaza kurangira koko urenganyije abantu, bikaza kurangira uri kubogama nta butabera ufite. Kubera iki nta makuru ufite? Icya mbere nta makuru. Iyo udafite amakuru biragoye koko ko wamenya ibiri imbere, ko washobora guca urubanza ngo bikunde. Akenshi twebwe abantu nusomme des êtres fragiles, turoroheje turoroshye, twebwe cyacu tugarukira inyuma ugasanga turi kwanzura. Kandi nabasha kubona umuntu upfukamye yahwereye, nkavuga ati be uyu muntu ari guhura n'Imana koko, umuntu ni umukristo w'indani. Nkabona umuntu mu misa, nkabona umuntu aza mu misa buri munsi, nkabona umuntu uvuga ijambo ry'Imana buri munsi, nkabona umuntu koko yitabira gahunda zose za kiliziya, nuko ngatanya nkanzura ati dore umukristo w'indani we. Undi nawe namubona koko yitemberera mu nzira, yewe ugasanga atanikoza n'iby'Imana, ngatanya nkamucira urubanza ntabwo ashobora kujya mu ijuru uriye, uri hazajya mu muriro. Ugasanga koko ndi kumucira urubanza, nyamara wamenye igihe biyungiye n'Imana, wamenye igihe bahuriye n'Imana. Ande sudi jijoma, guca urubanza koko. Umuntu uca urubanza wese gutyo, wowe nanjye tuba turi indyarya. Uyu munsi mukristo muvandimwe, wirinde kuba indyarya. Umunsi mukristo muvandimwe, gerageza nawe ibyomenyetso bibiri bikusanye byombi, ukwemera ndetse n'ubuhanga ubwenge, la foi qui éclaire la raison. Iyo koko ufite ukwemera, ufite ubwenge, ariko muri cyo n'ukwemera ni gushobora kugera ku Mana. Wamara kugera ku Mana koko ukamenya amakuru avuye kuri source. Iyo wakuye amakuru ku Mana, uje ufite amakuru yuzuye koko, narigiye kuvuga atariho umwotsi, amakuru atariho umwotsi. Mwami mukristo muvandimwe, kumenya amakuru atariho umwotsi. Mukanya gato tujye kunyarukira mu rukiko ana ryo shuri, dukore umwitozo udufasha koko kongera kureba uburyo ushobora guca urubanza kandi koko ukaruca neza, abantu bakishima. Kubera iki? Kubera ubwenge bwawe. Ariko nta kwemera ufite kwa kwemera kugana imbere. Iyi nkuru njya kukubwira, uyu mwitozo nusanga warawukoze wongere usubiremo, kuko biryo habisubiyemo. Nusanga nanone utarawukora, ukore wongere usubiremo, ukore cyane, maze koko urebe ukuntu ushobora kuba ufite ubumenyi. Ariko niba nta kwemera ufite, shwi. Ushobora kuba ufite umutwe, ariko niba nta mutima ufite, shwi. Umutima imbere. Ngo umunsi umwe mu ishuri rimwe, ngo mwarimu yahaye umunyeshuri umwitozo, umukoro, ngo bari bari gukora imyitozo yo kubara, ngo bari bageze ku mubare kane. Nuko mwarimu ashaka kujya mu munyeshuri koko afate mu mutwe neza uwo mubare kane, kandi koko amwigishe koko kubara neza, nyine y'amakuru atarimo imyotsi, amwigishe kubara neza, kwandika kane no kumenya kane. Nuko mwarimu agera cya ngo afata amacunga ane, ngo mwarimu afashe amacunga ane ngo ayahereze umwana, agira ngo koko akore imyitozo, akore examen pratique, amenye koko kane kashobora kwandikwa. Bityo koko namuhereza ikizamini cy'amacunga, uwa mwana koko biraza kumufasha koko kwimenyereza mu buzima busanzwe kumubare kane ushoboka. Nuko mwarimu ahereza wa mwana y'amacungane, ngo amaze kuyamuhereza wa mwana arayakira. Wa mwana amaze kuyakira ashyira mu gakapu, ngo amaze kuyashyira mu gakapu mwarimu aramubaza ati amacunga ufite nangahe? Umwana amusubiza ati mfite amacunga atanu. Mwarimu aribaza atanu, ufite amacunga ngahe? Mwana aramubwira ati mfite atanu. Mwarimu biramurakaza cyane uburyo wenyine ubwe yamwihereye amacungane, koko kandi ashaka kumwigisha ko babara kane, none ari kumubwira ko afite amacunga atanu. Wa mwana ufite amacunga ngahe? Umwana ati mfite amacunga atanu. Kandi mwarimu azi ko yamuhaye amacungane. Mwarimu muri ako kanya ararakara cyane, nanone ongera kumubaza ikibazo, ufite amacunga ngahe? Mfite amacunga atanu. Mwarimu ati umwana se wasaze? Umwana koko kuba atarafata isomo namwigishije ry'imibare, kuba ataramenye kubara kugera kuri kane, uyu mwana koko ubanza ari umuswa, umwana ni igicucu. Nuko mwarimu atangira yivovota ararakara cyane, ararakara cyane, ararakara cyane. Uko umwana yamusubiza ati mfite atanu akarira, na mwarimu nawe ubanza yarariza araboroga, yibaza koko igihe ereye yigisha umwana kubara kugera kuri kane, none ari kumubwira ati mfite atanu. Ufite amacunga ngahe? Mfite atanu. Mwarimu akomeza gutekereza uburyo yahaye umwana amacunga ane yayamwihereye neza neza abizi neza, none koko umwana ari kugera ate? Ari kumubwira ngo afite amacunga atanu. Nuko rero mu gihe umwana atangiye kurira, mu gihe agiye kumwandikira zeru, yandika ko yatsinzwe nyine ikizamini, nuko rero mwarimu agera amatsiko aramubwira ati ahambura ko gakapu, wongere ubare neza, wongere utangire ubare neza. Nuko wa mwana ahambuye ka gakapu arabara, mwarimu abonye asanga koko ari amacunga atanu, maze abaza wa mwana ati none se bimeze bite? Hari icunga mama yampaye
icunga rimwe navanye mu rugo iwacu ryari riri muri aka gakapu mbere y'uko mpa yayandi ane nawe. Ubwo rero wampaye ane na ryari ndi mama yampaye ryari riri mu gakapu yose nyine aba abaye atanu. Ufite amacunga ngashya ufite atanu mwarimu yari azi ko ari ane. Nuko rero birangira bityo umwana afite atanu mu gihe mwarimu azi ko ari ane. Bakristo bakristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe, ese ari munyeshuri ari mwarimu, ninde ushobora gutsinda umwitozo? Ninde uri kurengana? Ninde uri kurenganya undi? Aha tukaza gusanga ko ari mwarimu ari umunyeshuri bose icyo bahuriyeho ntawuzi amakuru y'undi. Ari mwarimu ntagafite amakuru y'iwabo wa mwana yarya cunga yahawe na mama we. Ari umunyeshuri nawe ari ku ruhande rwe koko, ari yizeye, ari mwarimu ari yizeye, ari umunyeshuri ari yizeye. Bakristo bavandimwe, kugira ngo dushobore guhura na bagenzi bacu bidusaba ko buri wese ava ku nguni yari ariho, bidusaba ko buri wese arekura pozisiyo yari ariho kugira ngo abashe kumva mugenzi we. Niba ushaka kumva mugenzi wawe koko, uzamwegera ubanze umenye uko yiriwe, ubanze umenye ko yaramutse, ubanze umenye amakuru kuri mugenzi wawe. Mu gihe cyose uzaba udafite amakuru kuri mugenzi wawe, uzamucira urubanza umuhezero nkuriya mwarimu, uzamucira urubanza kuko uyabasha kuvuga ko ari umuswa ari igicucu igihe cyose nta makuru ufite. Ibi gatwigisha nk'abarimu kumenya ibibazo abana bacu bafite, kumva neza umwana ukamwumva, kuko umwana ashobora gutsindwa no mu ishuri kubera ibibazo yahuye nabyiwabo. Umwana ashobora gutsindwa mu ishuri kubera ababyeyi be yagiye ku ishuri bari kumutuka. Umwana ashobora gutsindwa mu ishuri atari uko yarari umuswa, ahubwo kubera iki? Ekute, ntiwamwumvise, ntiwageze imbere ye, wasanga hari icunga rindi yari afite mu gakapu. Aka gakapu gashushanya umutima, nishobora kwambitsemo ibintu abandi bantu batazi, byarangira ko gukancira urubanza rw'inyuma, bikaza kurangira koko unyibeshyeho, bikaza kurangira koko undenganyije, bikaza kurangira koko nsinzwe, kandi koko nari mfite ukuri imbere yanjye. Kutamenya ko ari ku mutima, iyo bamaze kumenya ko ari ku mutima k'umuntu, nta nibwo ushobora kumucira urubanza rigakunda. Ni ngombwa rero ko mwarimu areba muri ka gakapu kaho mwana, akareba rya cunga yavanye mu rugo. Iryo cunga yavanye mu rugo mu Kristo muvandimwe, bishushanya nanone iryo cunga rigatwerekeza akantu mba mbitse mu mutima wanjye, kakandi gadoshobora gutuma nisanzura, kakandi abandi batazi. Kami ka muntu n'umutima we, ako kantu bitse gashobora kuba ari kabi cyangwa keza, kakaba kari gukuboza cyangwa kari gukugira neza, birashoboka ko ndatakamenya. Undi rero kuba atakamenya ntabwo nawe nari ngiye kuvuga ari kubwe, ahubwo nuko afite acagase irade limite, afite ahagera, afite adashobora kugera. Mu gihe cyose mwarimu atashobora kugera muri ka gakapu ngo abanza kureba amakuru ariyo, abanza ariyo ryacunga wa mubyeyi yamushyiriyemo, bizarangira koko ari gucira umwana urubanza kandi ashobora no kumurenganya. Kandi byaba nguko uko Mukristo muvandimwe, bantu mushinzwe abandi, mbere y'uko mucira urubanza, mbere y'uko mwirukana uri mwarimu uri umurezi, mbere y'uko wirukana umwana umuziza ubuswa, banza umenye ibiri iwabo, banza umenye ibyo ababyeyi bamupfunyikiye, banza umenye amakuru afite iwabo, banza umenye ibibazo bye afite, kuko umwana ashobora kuba afite ibibazo kandi wanakemura. Kubera iki ntago wamwumvise? Kubanza kumva bagenzi bacu mbere y'uko tubacira urubanza. Ese mugabo mugore mu rugo rwawe ni kangahe ucira urubanza umuntu mwashakanye kubera ikimenyetso kimwe wasaruje hirya? Kubera ko wamusanze ahaganye n'undi wenda, musanze ahaganye n'undi mugabo, musanze ari kuvugana n'undi mugore, nuko gatangiye kumucira urubanza uti uyu ni umusambanyi, uyu ni ingegera, uyu ni igisambo, uyu ni umusinzi, uyu ngo wanca inyuma buri munsi, kandi koko nta makuru ahagije ufite. Ni ngombwa amakuru y'imbere. Amakuru kugira ngo yamenye ni uko nyine uganira, byibuze iyo ntambwe ya mbere yo kumva umuvandimwe. Kumva umuvandimwe ni gushobora kumucira urubanza koko rw'intabera. Kubera iki? Uzaba uri kwegera imbere ye nubwo se utahamenya uko bikwiye, ariko ari amakuru y'ibanze wamenye ku muntu koko igihe mwaganiriye. Ikiganiro cyo cya ngombwa, ikiganiro gituma koko mwarimu aganira n'umunyeshuri akamenya amakuru y'umunyeshuri, nanibwo ko azumva ukuri k'umunyeshuri n'umunyeshuri nakumva ukuri kwa mwarimu, bityo bagahuriza hamwe koko bakamenya ubwenge. Naho ubundi igihe cyose uzatsimbara ku bwenge bwawe, ati ngende igihangange, ngende narasomye, ndi dogiteri, ntacyo umunyeshuri wiga mu mashuri abanza yanyungura, ntacyo umuntu utarize nkanjye ntacyo anyungura, aho ngaho nyine uzaba ugeze kure. Nakwemera ufite, ushobora kuba ufite ubuhanga ariko nakwemera ufite.
science sans conscience ne kerwine dolame ngiye cyo zafite ubumenyi ariko nta mutima nta mufite zero byose nyine bizarajya koko bisenyutse ni ngombwa uyu munsi koko kureba amakuru adahagije fite njo kwa ndi superior nshobora kuba nyobora abantu nshobora kuba ndi umutegetsi ariko kubera amakuru numvise yandi impuha ngahita cira umuntu rubanza ngahita mwirukana ngahita mugira nabi ngahita mufungisha ngahita ukorera nabi ngahita mucura rubanza ati uri numuswa uriya ni gisambo nibindi byinshi cyane amugerekaho ariko biransaba iki biransaba byibuze kureba amakuru y'imbere makeya kandi burya umuntu ukorana n'Imana amenye ibiri imbere y'abayobora kandi bigakunda n'ubwo tayemara amaza byose ngo bishobore kubera cye kubera nenge dufite Carlo Mete Mister umuntu niyobera ariko Mister cyangwa iyobera ntago ari ikintu utakumva ahubwo ni ikintu ushobora kumvaho gakeya wenda ntukimara amaze ariko ugacumvaho naniyo mpamvu n'ubwo umuntu ari iyobera nawe ushobora kumumenya umumenye ute muganiriye kuganira na bagenzi bacu uyu munsi fata ingamba niba koko mfite amakuru ku muntu mbanze nganire nawe byibuze mbanze ngire ikiganiro nawe akajya bindi bya umutegetsi wavuze ati umva mu Kristo muvandimwe nujya mu rukiko ntugaca imanza utabanje kumva impande zombi ngire igitegeko rifate mutwe wa mubyeyi we nawe nirumva uruhande rumwe rwa muntu ukomeye cyane umunyabwenge wa wundi koko nyarucari wa mwene ngofero wa muzukuru wa rushati uzamurenganyije bizarangira urubanza rw'umwereho amazi bikarangira koko atsinzwe kandi wasanga ari ufite ukuri wasanga sari ufite ukwemera n'ubwenge ariko kubera amafaranga zaruswa n'ibindi byinshi cyane ngo n'ubwenge bw'isi uri kumva uriya gusa ukomeye ngo kugira ngo guhereza akantu kumva impande zombi mu rukiko niho byibuze ushobora kugira ute kwegenya amakuru ubundi koko ugaca urubanza rutabera Ntimugacire imanza abakristo bavandimwe ntimugacire imanza kuko nta makuru ahagije nyine tuba tubifiteho uyu munsi nawe urebe igihe cyose ko kumaze ubeshyira abagenzi bawe urebe igihe cyose ko kumaze uri kure y'Imana urebe igihe cyose ko kumaze wegeranya amakuru y'impuha akabya bindi bw'umuntu ufite akaboko karekare kakaboko koko gakora akaboko ufite akaguru karekare kagenda nawe ufite umuntu umuva genda wunze amagambo ujye uzirikana ngo igisiga cyo rwara rurerure kimene inda nawe Kristo muvandimwe uyu munsi koko twegere nyagasani twese nyagasani tubabarire aho twajya duca imanza tukarenganya abagenzi bacu tukababeshyera kandi koko nta makuru ahagije dufite uyu mwanya tugusabye ukwemera kugira ngo kumurikira ubwenge bwacu tukumenye tukwereke abandi buri munsi Yesu mwiza amen twese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbukola Disilasi wa diyosezi ya Cyangugu Naje kumbabarire.